Oh, hello brother. Umeze neza? Umeze sawa? Umeze bo? Ariko ngo uyu munsi ni finale. Umunyarwanda se buriya araza kuyegukana we? Nageze biragoranye. Basanze hano namwe mwitabiriye Tour du Rwanda, ah? Urumva byanze byakunze byemeye, uko byagenda kose namwe mushobora kuzagira gute. Twagiye duhere kuri wowe. Wowe witwa nde? Nitwa Byiringiro Narcisse. Byiringiro Narcisse. Wowe? Banituze Samuel. Samuel. Wowe? Niyitegeka Emmanuel. Emmanuel. Yes. Wowe? Zanumana Bertin. Zanimana Bertin. Nkawe byanze ukunda umukino w'amagare cyangwa se wenda hari ikipe waba ufite ukinira? Ndayifite. Irahari, okay. Nkawe niyihe message watanga kuri federasiyo y'amagare mu Rwanda? Message nayitanga bwa mbere na mbere ndabanza kwishimira, iradufasha bikomeye, ariko nyine message nayitangaho ni uko njye nyishimira bikomeye nyine. Yego, urayishimira yego, ariko nanone ushobora kuvuga ati nubwo nyishimira nabasaba bongere iki, bagabanye iki, bahindure iki. Ikintu nabasaba ni uko nyine bajya baduha gukorera mu mihanda isa nk'iyisanzuye ukuntu, ntibatujyane mu duhanda dusa nk'utwegeranye, rero tugakora ahantu hirambuye hisanzuye, imihanda itari mito. Ku mujene ukiri muto ukiri gutangira umukino w'amagare, ni izihe nzitizi ahura nazo? Inzitizi ahura nazo harimo kubura ubushobozi. Kubura ubushobozi. Kubura ubushobozi. Hari ukuba nyine ufite ubushake, ufite n'ubushobozi, ufite n'imbaraga zo kurinyonga, ariko nta bushobozi ufite. Cyangwa se ukaba uri mu ikipe ikennye, birashoboka ikipe yawe idafite ubushobozi buhagije. Nk'umwana w'umunyarwanda cyangwa se nk'umujene uri gukina umukino w'amagare, bashiki bawe cyangwa se ba sister bacu, mubona iyo nyine mu makipe muba murimo, mubona biba bimeze bite? Hari inzitizi mubona bahura nazo cyangwa se harimo différence, cyangwa mwese mu mwakitinga like kimwe? Itandukaniro riba ririmo, urumva imbaraga z'umuhungu n'iz'umukobwa ntabwo ziba zingana. Ikindi harimo nyine abarimo wenda b'abakobwa baba bashoboye nyine ku rwego rwo hejuru. Man, biba bigoye kugira ngo umuntu asuccessinge kuri talent runaka. Nkawe ni nk'izihe nzitizi wahuye nazo? Inzitizi umuntu ahura nazo ni ama ekipe adafite abaterankunga benshi, ugasanga pe umukinnyi afite impano, ariko ugasanga ibikoresho ubwabyo bibaye inzitizi cyane, ugasanga kuba atsindwa si uko biterwa n'uko adafite impano muri we, ahubwo ugasanga nyine talent ye izimwa cyane no kuba abura ibikoresho. Kuba buri bikoresho. Ama federasiyo y'amagare, FERWACY. Yego. Message, gira message uyiha, ibyo yagabanya, ibyo yakongera, ibyo yahindura like. Ya, buriya ikintu yakongera cyane ni uko yazana abantu ababitazi cyane mu gihugu, bakaza bakaba twabona abaterankunga benshi barenze ku bo dufite nyine, bakaba baduhamagariza nk'amahanga, bakaba badufasha cyane. Bivuze ngo muhura n'ikibazo cyo kuba nta ba mentors mugira bahagije, none nanone impano yanyu ikagenda. Rino siganwa ry'amagare ry'uyu mwaka ni isiganwa ryagaragayemo ibintu byiza cyane nanone bitari bisanzwe, aho buri étape cyangwa se buri kintu mu mukino kigenewe igihembo cyacyo, cash. Ya, ndazi neza ko n'ubwa mbere bibaye. Wabyakiriye gute nkawe nk'umukinnyi w'igare ukiri kuzamuka? Nabyakiriye neza, natwe tukiri bato, natwe nicyo kintu wenda tuvuga ati mu minsi iri imbere natwe nituba tugeze aha bakuru bacu, natwe ibyo bihembo tukajya tubibona. Message uraza kumpera umwana uri kureba iyi video, akaba afite talent yo gukina igare ariko akaba yarabuze ahantu apfumurira, ni iyihe? Message namuha ni uko yakegera nyine wenda nk'ubu ngubu hano ntiyabura n'abacoach, wenda yaza akegera nk'umucoach bakaganira, akamubwira ngo njye mfite impano iyi n'iyi, bakavugana akareba niba ari ikintu yamumarira. Biroroshye ko umwana w'umunyarwanda ukiri mutoya ufite impano yo gukina igare, biroroshye kubona ahantu apfumurira? Yego, byashoboka. Gute? Rero abafite impano ntabwo twese gatangira dufite ubushobozi bungana. Ashobora kuba adafite iri gare ariko akaba ashatse nk'igare risanzwe akitoza, we akabishyiraho umutima agakomera, wenda yaza yaravugishije umutoza akamuteza wenda nk'iryo gare kugira ngo agaragaze talenti ye, hanyuma akamwakira akagenda azamuka abona udukoresho gake gake. Ntabwo twese ntabwo bizira rimwe. Yes, erega icyo cyo ndacyumva, birumvikana biranumvikana. Kano kanya uri muri Kigali, hari umwana uri mu ntara, ibyo uri kuvuga by'umutoza we ntanabizi, kandi gukina igare bimuri mu maraso, sibyo? Bimuri mu maraso. Akora iki? Abigenze gute? Urumva twari ukuntu tunyuzemo tukagera mu ntara iyo yose. Urumva nawe wenda hari igihe twakubitana nawe mu nzira ari nk'amahirwe, tukaba twamurangira uburyo yakinjira mu ikipe nyine natwe tukabimufashamo. Ijambo rimwe ku basapota, ku babyeyi bawe, ndazi neza ko buri wese agira umuntu umuri inyuma kugira ngo agire etape runaka ageraho. Ijambo nabwira ababyeyi banjye wenda ni ukuba baramfashije bakanshyigikira, bakabasha kuba bagurisha igare nanjye kandi ubwanjye nkakunda igare, barangiza nyine bakaba banshyigikira ntibance intege. Ijambo rimwe ku muntu waba warakugiriye icyizere akagushinga ingabo mu bitugu ukaba ubashije kugera aha ngaha. Ndamushimira ku byo yamfashije cyane, ko yaba atahari ntabwo ubu ngubu nakabaye ndi hano. Ndamushimira cyane. Ijambo rimwe ku muntu wakugiriye icyizere akagufasha. Ngiye cyane cyane ndashimira umutoza wanjye w'ikipe ya ZIP, nkashimira mama wanjye na tantine wanjye, ndabashimira kandi ndabakunda cyane kuba baranshyigikiye muri uyu mukino, mbasaba kongera gukomeza kunshyigikira, maze banshyigikire kubera turi abana b'u Rwanda, ejo hazaza tuzahagarara ibihugu bindi hanze. Imana w'umugisha kandi rwose twese muri rusange turishimye. Wow, that's amazing.